Umuntu witwa Mitsutsu wa musore, ibyashobokaga abavandimwe n'inshuti mwarabikoze, mwagize neza. Ariko uyu muhungu njya nibuka avuga ko yagurishije channel ye yakiniragaho, Agurisha moto. Ayiwe. Agurisha moto, agurisha ibintu Kandi byose. Yatangiye ari umumotari n'ubundi. Yaje ari umwana wishakisha kugeza ubwo agize icyo atunga. Ageraho. Banyarwanda rero, inshuti, bavandimwe, abo basangiye umwuga, abafite aho mumuzi ndetse n'abadukurikira, ya code niba muyibuka. Ya, ni nimero, yari nimero, ntabwo ari Niba code. ari nomero Nta ye. kibazo. Muze kuyireba, bari ku buhanga bw'ibyuma, mumfashe muyirebe, muyishyire kuri aka kavidewo, noneho tumugurire moto ya Sipiro. Sipiro dutangize, okay. Noneho channel yo yayigurishije, nasanga yamwunguraho make, Nayo tuyimugurire, tuyigure, agaruke mu tuyimusubize. kazi, kuko umuvandimwe yagiye. Uriya muhungu rero akwiye kongera akadushimisha nk'ubu akantu k'icyatanu. N'ubu nubwo nagakubita amaso ndaseka amarira akaza, kandi iyo ndimo guseka nkarira mu mutwaro biba biruhuka. Ngewe ndasabye abumva bishoboka babikore. Buri wese Kandi mu arebe uko mutima abigenza. ukunze, uwumva utabikunze ubireke. Ubwo ni ukumugurira ka kamoto ka Sipiro Nuko yari asanzwe afite n'agacone ke, tukareba ko kagaruka. Kuva we yarantunguye, mana, uriya mubyeyi yarantunguye. Na content creator benshi barantunguye, ariko uburyo nakundagamo Scovia byatumye byariyongereye. Byariyongereye cyane. Agiye kubona mbona ntabwo nabikekaga, na bariya abagabo bakorana. Bakorana. Nyine ukabona ni abantu, ntabwo ari abantu, bano bantu ntabwo ari abantu bo kutugumiza hasi, ntabwo ari abantu, nta nubwo badufata nk'ingegera. Barabizi ko twakoze, baranabitwubahira. Nicyo kintu mbashimira. Nakunze ukuntu babyubashye. Byibura ntabwo nabyumva, ariko bari abantu, cyane cyane Scovia, bari abagabo. Ewana, I love you so much, thank you. So rero ndamushimira cyane, niwe muntu waba warampaye impano idasanzwe yo kugira ngo abungabunge ubuzima bwanjye, nawe akitanga. So ndamushimira cyane rero, nzakomeza mushimira ubufasha. Impamvu rero, impamvu bavuga gutyo ni uko narabihishe, nkora ibishoboka byose kugira ngo ndebe ko yakoroherwa, yakira bitagiye muri social media. Mbonye bifashe indi ntera, aravuga ati reka mbibwire abavandimwe, inshuti, abakunzi banjye, bagira icyo bamfasha, kubera ko ibyo ndi guteganya mbona byazambera ihurizo rikomeye. Mitsutsu aragira ati: "Ndashimira cyane uwitwa Mutesi Scovia, yambungabungiye ubuzima, yakoze uko ashoboye kugira ngo arokore ubuzima bwanjye cyangwa se ubuzima bwanjye mukomeze kugenda bugenda neza." Uyu rero Mitsutsu, ni mu gihe mu minsi yashize aherutse gupfusha murumuna we, ariwe Desire, akaba yarapfuye mu minsi yashize, ndetse bakaba baranamushyinguye. Mitsutsu rero akaba byaramutwaye igiciro kinini kugira arwaje uwo murumuna we. Murabyibuka neza ko yagurishije moto yiwe, agurisha channel yiwe, byose yari afite yarabitanze. Ubu rero birangije birangira na murumuna we n'ubundi yitabye Imana. Mutesi Scovia rero arimo arakora uko ashoboye kugira ngo Mitsutsu abashe kuba yagaruka mu murongo, kugira ngo Mitsutsu abashe kuba yasubirana moto ye, yanasubirana ndetse na channel ye. Mu kanya kashize Mutesi Scovia yatangaje ko agiye gukora uko ashoboye, ndetse anakangurira abantu gufasha Mitsutsu bakaba bamugarurira ya channel, akavuga ati umuntu waba waratanze, umuntu waba waraguze iriya channel twanamwungura, ariko umuvandimwe agasubirana channel yiwe, ndetse kandi tugomba no gukora uko dushoboye tukaba twamugurira moto kugira ngo abashe kugaruka mu murongo, abashe kugaruka mu kazi. Murabizi ni umuntu wafashije abantu benshi, murabizi ni umuntu wadushekeje, ni umuntu rwose watubaye hafi, ewana kabisa. Abantu ubwo ngubwo mugende mukomeza kugenda tumufasha, tumube hafi, ibintu bikomeze kugenda neza. Reka nkubwire ngo uno muyoboro ugenda ubonaho update nk'izi ngizi buri kanya. Kanda subscribe tuze gusubira.